twebwe dushyigikiye ubufatanye mpuzamahanga cyo bita multilateralism aho tugomba gukemura ibibazo twese hamwe turi ibihugu byinshi 193 bigize iyi si ariko hari ibibazo byugarije iyi si mwabonye ibibazo by'intambara n'amakimbiranye mu mpande zose zo ku isi ntabwo bishobora gukemuka hatabaye ubufatanye hatabaye ibiganiro akaba rero n'ibindi bibazo bijyanye n'igihe tugezemo ibibazo by'ikoranabuhanga ibibazo bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ibyo ni ibibazo byose bidushishikaje twe nk'u Rwanda twebwe rero n'ibyo byo tuzavuga bijyanye no ku no guteza imbere ubwumvikane n'ibiganiro hagati y'ibihugu ari byo multilateralism ukomeje kuri uko mugomba gufatanya hagati n'ibihugu ubwo reka no mitinga mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika aho u Rwanda ruherereye bitewe n'amakimbirane akomeje kuba hagati y'u Rwanda na Congo n'izihe ngamba zihariye u Rwanda ruri gufata mu guhosha amakimbirane no kwimakaza amahoro arambye mu karere hari ibiganiro bya Rwanda nk'uko mubizi aho umuhuza Angola afasha u Rwanda na Congo kuganira kuri iki kibazo ubu nibyo tukirimo ntabwo ibibazo birakemuka ariko turizera yuko uko ibiganiro bigenda byigira imbere uko umuhuza agenda bigiramo uruhare rugaragara ko mu bihe biri imbere tuzagira icyo tugeraho nkuko bivuze ibiganiro bimaze kuba igihe kinini n'iki umuryango w'abibumbye wagombye gukora kugira ngo ibintu bishobore kuba byiza umuryango w'abibumbye akenshi ushinzwe amahoro mpuzamahanga hari ibyo ukora byo kohereza ingabo mu bihugu izi ingabo zo kubungabunga umutekano zo bita peacekeeping operations hari ibindi ukora bijyanye n'iterambere ariko twebwe dushyigikiye rwose uruhare rugaragara rw'umuryango w'abibumbye kandi tukaba twizera ko uyu muryango kuko ni umuryango wacu ni twebwe tuwugize ko uzakomeza gufasha ibihugu by'isi gukemura ibibazo by'amakimbirane no gukemura ibindi bibazo bijyanye n'iterambere ibibazo bya climate change imihindagurikire y'ikirere n'ibindi bibazo bigomba gushakirwa umuti ku rwego mpuzamahanga u Rwanda rwakomeje kumvikana ko rushyigikiye umutwe wa M23 ukabihakana nyamara iyo habaye ibiganiro hagati ya Congo u Rwanda rugomba kuba mu biganiro niki mufite kuba mwavuga ku butegetsi bw'u Rwanda niki mwasubiza kuri iki kibazo cy'uko mushinjwa ukabihakana ariko ukagaragara mu biganiro bihuza ibihugu byombi ibiganiro tujyamo ntabwo ari ibiganiro bya bigenewe imitwe yitwaje intwaro y'iburasirazuba bwa Congo twese tujya mu biganiro hagati y'u Rwanda na Congo y'ibihugu n'umuhuza ari we Angola dufite ikibazo cy'umutekano cy'uyu mutwe w'abajenosideri wa FDLR ufashwa na leta ya Congo ndetse wanashyizwe no mu ngabo za Congo niyo mpamvu twe twashyizeho ingamba zo kwirengera nk'igihugu twebwe iki kibazo kidushishikaje ni ikibazo kijyanye n'umutekano w'u Rwanda iki kibazo rero cya 23 ni ikibazo cy'abanyekongo ni umutwe w'abanyekongo urengera inyungu za community y'abanyekongo kandi nk'uko mubizi icyo kibazo cya M23 iriho ubu ngubu cyari gihari hashize imyaka irenga 10 muri ko muri 2012 na 2013 uwo mutwe wari uhari ari kuri ako rufite ibyo urengera ariko ikibazo ntabwo cyakemuwe mu mizi habaye intambara ntihagira igisubizo cya politiki gitangwa kugira ngo ikibazo gikemuke burundu nize nzitizi nakunze guhura nazo mu byerekeranye no kugira amasezerano y'amahoro arambye ni ibibazo bibiri ikibazo cya mbere n'ubushake buke bwa guverinoma ya Congo kuko uko twigira imbere badusubiza inyuma ibyo batubwiye ntabwo babyubahiriza ubushake buke rwose buragaragara wese kandi butangiye no kugaragarira umukuza hanyuma icya kabiri ni ukudashaka ku ruhande rwa Congo gukemura ikibazo mu mizi kuko ntabwo ikibazo cy'abanyekongo b'abatutsi abanyekongo bavuga ikinyarwanda gishobora gushakirwa umuti hakurikijwe intambara hashingiwe ku ntambara cyangwa se ikibazo kikana ntikinahabwa agaciro ni ikibazo kigomba gushakirwa umuti hashyizweho ibiganiro
byeruye hagati ya leta ya Kongo n'uwo mutwe wa M23 uharanira inyungu zabo banyekongo. Mu gutora kandi kwa sena wa vice president niki mehere ku byanabonye byiza bya yabanje ngira ngo harimo ni nabyita amayeri y'ikinyabupfura cyangwa ikinyabupfura mu mayeri evode yabanje yamamaza sorina arabanza twese aducura oxygen umwanya twayasobanura njye nabirebaga ko nta wundi uri bu yatorewe aho ngaho nta wundi wajyaga kwiyamamaza cyangwa kwamamaza undi wo mwanya ubwo ubutaha ngira ngo hari abenshi biza ayo mayeri ubwo muzibuke kubikoresha. Reka nshimire perezida wa sena n'aba vice perezida izi nshingano bemeye kandi batorewe ndabizi ko aho baturutse mu zindi nshingano bakoreraga igihugu cyacu nta gushidikanya ko imirimo bayumva n'uburemere bwayo ariko icyangombwa ni ugusezeranya abo bayobozi ni ugusezeranya sena ubwayo ko hazaba ubufatanye ubwuzuzanye ngira ngo imirimo dufite imbere yacu ni myinshi ifite uburemere u Rwanda dufite ibintu byinshi by'umwihariko biva mu mateka biva muri politiki biva uko dutuye mu karere tutagira icyambu ubwo rero bidufasha gushakisha uburyo bwose twakora kugira ngo tubeho neza dutere imbere ndetse tugere kuri byinshi twifuza. Sena rero bifitemo uruhare runini cyane cyane iyo yuzuzanyije n'abandi n'izindi nzego. Ubwo bufatanye buvamo kudukemura ibibazo ubundi biba hari ingutu ndetse n'ibigaragara ubundi ko bidafite igisubizo abantu iyo dutekereje neza nyine imiterere y'u Rwanda nabyo birakemuka. Gukemura ibibazo by'igihugu ikintu cyiza mbere ya byose ni ukutagira umunyarwanda usigara inyuma yose. Buri munyarwanda wese akibona mu bisubizo bigenda bishakwa cyangwa bigerwaho by'ibyo bibazo igihugu kiba gifite ndetse bakabigera mu ruhare ntabwo ari inyungu zibageraho gusa zindi ariko ni n'uruhare bagomba kubigeramo.
iki ni ikintu tugomba guhora twibuka twibukiranya kugira ngo dukomeze gutera imbere tutaba twasubira inyuma mu nshingano zacu cyangwa ibintu dushaka kugeraho. Nashimye kubona ndetse muri Sena dufitemo umubare w'abadamu abategarugore utubutse. Birashimishije no mu zindi nzego. Ntabwo wenda ari bo bahora bazi imbere gusa mu mubare, ariko hakwiye kubamo umubare uhagije. Naho ubundi bibaye ko buri hose umubare ari uwa mbere w'abadamu, nabyo byazana byahungabanya uburinganire. Ariko ibyo ni ikiganiro gusa, naho ubundi ntacyo bitwaye. Rero hari Sena, hari n'izindi nzego zifatanya na Sena. Navuze kutagira usigara inyuma, ariko nashaka kuvuga ko n'ikintu cyo gukurikirana ibyo dukora, ibyo abantu bifuza, no kwirinda kunyura inzira y'ubusamo kenshi mu bikorwa bimwe ku bantu bamwe, tugashaka kugira ngo dukore ibintu neza bifite umucyo biganisha ahandi gusa inyungu z'Abanyarwanda benshi. Accountability rero, accountability ifite uburemere. Ariko wenda n'aya mahirwe yaza kuba tuyafite sinayo.